abakunzi ba Kivu Medi nonje nagarutse ngarutse mbasuhuza mumeze neza hello ariko urumva kwari tuje kwigisha ikigo kuvuga ku kiganiro cyabo papa abasaza ibikwerere n'abakambwe abantu baba abantu bo ikitwa umugabo cyose ngo narinje kubabwira njyewe murabizi bwa mbere nitangira natangiye mbabwira bigisha nyine uburyo wafata neza umugabo njyewe umugabo wanjye ntabwo si twajyaga tujya imbizi twahoraga dupfa ubusa byadanje ariko ubu ngubu tumeze neza umugabo wanjye nta kibazo afite umva ankorera akazi neza nawe ubu ntiyaca inyuma zanzaratse mwirirwa muvuga bya byatsi hehe iwacu ntibyahagera biragatsindwa ntabwo rero twebwe tumeze neza njye n'umugabo wanjye rero twatuje kubigisha ngo namwe turabakunda rega kuba twaba twaje hano ntabwo tuba tubuze icyo dukora ntabwo tuba turi guta umwanya tuba tugira ngo namwe umuti twabonye tubahe tuba tugira ngo natwe tubigishe mumenye twubake ejo hacu heza hazaza ego nkuko abivuze mbere najyaga numva nkanabona ibintu akora nkavuga ibi bintu n'ibiki bwa mbere ntabwo najyaga nishima ngeze mu rugo nahoraga numva ikibazo kiri kuri we ariko umuntu wamuhuguye akamufasha akamubwira ati fasha umugabo wawe nanjye ubwanjye yamunjyanyeho aramfashe kuko nanjye ntabwo najyaga ntanga kwiye abantu muri gukurikira iki kiganiro kuri Kivu Media uyu mwanya burimo kureba ndabizi ko mudukurikirana muradukunda mukura comment mukura share na subscribe nimbuzi ko hari mugenzi wawe ufite ikibazo nk'iki ngiki uri umugabo uri umugore uzagende umurangire umuti kuko hano hari umuti apana biriya by'inzaratsi bababwira ngo ufate ngo amafaranga ngo ugende ngo umugabo wawe ngo ujye musegura ngo utungutu ngo ukore ibi n'ibi n'ibi ngo aguca inyuma akora ko wabyiteye mu rugo impamvu nabanaga na madamu wanjye neza ngo njye muswera neza abyumve ni uko nakoraga ibigomba gukorwa uri umugabo uvuye mu kazi uraje umugore arakugaburiye yiriwe ategura ibintu byose n'impamyi ufata hasi uturazi ese uri gufata uwo muriro kurambika nimba ngo ujyanye mu ibagiro ni nk'ujyanye uzi ko ni nk'iyo bagiye nimba hari umuntu wari wagiye mu ibagiro mu bantu badukurikiranye uzarebe n'inka arabanza akayishimashima ni nk'uko ubwayo igiye kurira inkoko ngenzi yayo ntabwo iza ngo ihita ifatirana irabanza ikaraho udutaka nimba murabizi mwese muri abanyarwanda n'abantu badukurikirana bari hanze irabanza igace ikaraho udutaka ari ukuntu kera twajyaga tuvuga turi abana ngo nzakugura igitenge kiriho amababa ariko intamenya nta nubwo ijya imenya nari ntaramenya ukuntu twara umugore neza ku buryo ajya kuguha wowe uraje ufasha umugore kubera ko ufite ubushyuhe bwinshi cyane urarongoye urangiza mbere yiwe uramubabaje ntihanda azaguca inyuma akajya gushaka undi uraje kubera ko ufite ibyawe urarongoye nk'uko amasogonda atatu urumva amasogonda atatu ararangiye umugore ntabwo yishimye kubera agacu wavanye mu kazi wese uryama ejo uzabyo kujya mu kazi umugore ntabwo umunejeje umugore nugenda afite umukozi azasigara avuga ati reka ashaka umuntu ashimira ageze aho numva nifuza nimba utashyura umugabo gera mu rugo n'akanyamuneza n'umutima mwiza ubundi mbanze mbabwire mwa bagabo mwa bantu bazafite imitima nk'iyi ntare intare ziba mu ishyamba kandi n'intare yubaha ingore yayo intare ntabwo ijya ijya ku ngore yindi yashatse ingore ni nk'inuma iyi numa umugore wayo apfuye cyangwa ingore y'inuma ubwo sinzi ukuntu nabisobanura iyo ipfuye ntabwo ijya ku yindi ihita ivuga ati hano ndahagaritse ibyo byo gucana inyuma ni uko iba yarayinejeje barabanye neza intare niyo nyamaswa ya mbere ikoresha imbaraga nyinshi mu gutera akabariro ni nayo isaza vuba kubera ibyo bintu ntabwo mbabwira ngo mwasaza kuko ikiremwamuntu twaremanywe ubuzima buzira umuze wo uraje ufasha umugore ni nko gufata ku ngufu ahubwo abagore mwarabahohoteye mwarabamaze umugore ubanza umutegure arakwakira guhaye ibyo kurya muganirize neza mwishime se abana bagenze gute ibyo byonyine gusa bituma n'umugore agushaka agahita yumva ko ugomba kumuswera iryo joro
ariko nubona aho umugore atangiye kujya kugira ngo sheri ntabwo turi buruswerane menya ko ufite ikibazo yaraguhaze nagagushaka n'ubu ntakiri uri bumumarire ntakiri uri bumumarire niho guhereza umuntu ibiryo wajya kumuhereza ukamuhereza ikiyiko kimwe akeneye isorori yuzuye urumva nimba ushaka gutegura umugore nimba ushaka guswerana n'umugore kugira ngo atazajya kujya ahandi abagabo barimo kuvuga ngo abagore ngo babaraza ku nkeke ngo batuma ngo badakora ibintu igihe ubuye amaze kuninyura kubera nanjye abantu bamuguye rero ibyo ngibyo byatumye mvuga ati nanjye ubwanjye ko nabonye hari abo yagiriye inama bagafashwa ari benshi baduhereza ama feedback bakavuga ati umugore wanjye najyaga mugira nkabona yifashe yabaye nk'igiti yakoze ibici ntabwo wamuteguye nese ubundi umuntu yoroha gute umuntu yoroha ariko wabaje kumutegura shira ukabanza ukamukoraho nimba mwabanje yamanje kukugurira ugiye mu dushaka abagore bazi gutanga keya nuko mutabibigisha namwe madamu wanjye ari kubigisha mujye mubifata mwa bagore mwe umugabo araje ntiwamushakiye n'amazi araje n'umujugunya ngaho nangwa ajya no muri dushe ngo namwoze umuhanagura ukuntu mu gihe uri kumuhanagura nawe ari kuguhanagura kwiyumvamo bakwiyumvamo uyu muntu umweretse urukundo nawe aragukunda n'umwana uzamurebe agahita yumva ko aho ibyo uri gukora byose ugomba kubikora kandi akabishaka ufashe umugore ufashe imboro yawe uzinjiza mu gituba nta nubwo urabanza no gukora ku mpande ngo ubanze unamukarise uhere ku ino ugira ahantu umubwire utugambo twiza ujye umukarisa ukoze ku bibero urigate ku mishino ukora ibintu byose umubwire ati shebe ndagukunda utuntu umutwe ngo niko dutuma umugore avuga ati cyakora cyo mfite umugabo wowe uraza ugahita ufata umuntu ugahita uturubika uraturubika uraturubika hehe abantu uri guturubika uzi ko uri guturubika hehe nimba ushaka gutegura umugore we kugira ngo akwishimire banze umutere karisi uhere ku ino uzamure ugere ku mabere umurye ku mabere icyo gihe ugomba kugira kontorore mu mutwe kugira ngo nturi dushyire ukuntu arangize vuba nimba hari n'abantu bafite ikibazo cyo kurangiza vuba imiti irahari dufite nimero muri komenti muzajye mutwandikira kuri Kivu Media tubarangire uburyo ibyo ngibyo byo kurangiza vuba nabyo bihagarikwa kandi birakira hari umuti ukuvura ugakira nimba warabuze n'urubyaro ugakira ariko uyu mwanya turi ku kiganiro cyo kugira ngo umuntu ajye agira mu rugo ari umugabo abane n'umugore we neza biriya bintu byo kuvuga ngo ngufashe ngo amafaranga ngo njyewe ngo nabuze ngo urubyaro ngo byagenze gutya na gutya urarangiza vuba se ubundi ubwo ngubwo wagira ngo izo ntanga zazane inzima nazo intanga zihuta gutyo nk'umurabyo umurabyo aho ukoze se ubundi urawubona tegura umugore wawe wa mugabo we umukarise ngo nk'amabere ukore kumuko nta muntu ubwiye ngo bamwe nk'umwana unyungute ujya ukore kumuko umanuke ugere ku mukondo ukoze ya karimi ukarage basi nk'inshuro eshanu wongere umanuke hasi ujye urigata ku gitsina cyo gukura